umunyamategeko muri Ferwafa ngiye kukubaza amagambo abiri twisenge jake mufitanye amasezerano twazakwishyura oya ayo ariko ngo wimbwira ngo ariko iki Mayra mufitanye amasezerano yanditse oya ntifite ngo ntabindi shaka icyo ngicyo rero ngo wakishe nta kintu twagufasha. Ikaze kuri Half Time, imwe muri shene cyangwa channel gukura amakuru ya sport kandi meza. Uno munsi nibwo hamenyekanye inkuru nziza cyane by'umwihariko kuri nyirubwite Nibishaka Abraham, ise w'umwana witwa Ananias Munyemana wamaze gushyikirizwa amafaranga atatangajwe umubare, ariko ajyanye n'ikirego yaramaze imyaka 6 kiri muri Ferwafa kivuga ko Jacques Tuyisenge yakubise umwana ku mukino wahuje Police FC na Esperance mu mwaka 2014. Iki kirego cyakomeje kudindizwa ndetse no gutinzwa n'ibintu bitandukanye uyu musaza yagiye avuga mu kiganiro n'itangazamakuru kuri uyu wa gatatu ubwo yashyikirizwaga sheke y'amafaranga atamenyekanye, ariko we agaragaza yuko anyuzwe. Byatumye mukurikirana ndirukanka siritugwa mu itangazamakuru bijyamo ibinyamakuru byandika amaradiyo bijyamo ubuyobozi mbujyamo bumwe na bumwe ntibwagira icyo bumarira. Nagumye kugenda inshuro nyinshi ariko imyaka 6 yari igeze, ubungubu ndabona ikibazo kigisa nk'aho cyari kigeze ku musozo, ariko nyirizina kugira ngo kigere ku musozo hari inzira nyine byaciye zabaye inzira ndende ku buryo no kugira ngo bigere aha ngaha hari aho biturutse. Navuga ikibazo nandikiye Ferwafa nirega yanshubije ikibazo cyayo isa nk'aho ikirengagije, ndabimba ndenganyije ndimukanye handi ubuyobozi bwakuriye muri minisiteri yandikira maze kuyandikira, ariko ikigaragara minisiteri yaranyumvise ari nayo yamenyekanishije ibi byose, ari n'ubuyobozi bwa peri nabwo bwahise bubimenya burafatanya gukemura ikibazo cya Tuyisenge Jacques. Uru rugendo rw'imyaka 6 kubyutswa kw'iki kirego uyu musaza cyangwa se umwana wa Ananias Nibishaka yavuze ko Jacques Tuyisenge atigeze yubahiriza amasezerano yagiranye n'uyu mubyeyi. Twagiranye confiance tuzuzanya nyuma amasezerano aza kuyica hashize imyaka 6 yishe ayo masezerano, ariko kubera ikibazo twagiranye inshingano twasezeranye yatujuje. Uyu musaza yavuze urugendo rurerure, urugendo rutoroshye, urugendo rwamutwaye igihe kirekire kugira ngo abashe gukomeza kurega Jacques Tuyisenge kuko icyaha cyo gukubita inshyi uyu mwana yari yakoze. Jacques Tuyisenge yaregwaga gukubita uyu mwana inshyi nyuma y'uko yamuzizaga yuko yafashije Esperance gutinza ndetse no kudindiza uyu mukino Police FC yifuzaga gutsinda. Uyu mukino warangiye ari 1-1 bibabaza Jacques Tuyisenge aherako kujya gukubitana Ananias Munyemana inshyi.
naramureze kwa murega muri ferwafa ko yahubitiye mwa hari ku gade gore ikibazo aracyakira bamaze kucyakira ndata kigira mu rugo numva telefone irahamagaye y'umuyobozi mukuru umuvugizi wa police fc arambwira ati ndagusaba kugira ngo uze ndagushaka hano ku biro bikuru bya polisi kacyiru uzabari ndamubwira nti ndayibaza mu by'ukuri nagiyeyo kigira yarambwira ati kuki wagiye kuturega muri ferwafa kandi tugenze icyaha ndamusubiza njyewe nashanze kurega Jacques kuri polisi kandi mbona ari umukinnyi wa polisi mbona ko ari ukurega wondega icyo namushubije ati ese ufite ibimenyetso bigaragara ko yakubise ndavuga ndabifite ndabimwereka ufite telefone ufite amafoto ndabimwereka abona koko yarabaye arasubiza wayakuye yakuye kuri satelite niko namubwiye ubwo yaramwenyuye nyine nk'abantu bakuru baganira biramutangaza ukuntu nageze kuri satelite none rero ati urifuza iki ndamubwira iwacu ntabwo twifuza twifuje kubyara umwana tukamurera neza tukamuha uburere atari ukujya gukubitwa kuriya ntabwo twe ntabwo iwacu twifuza none urashaka iki mbwira icyo umpamagariye ati nyine Jacques yakubise umwana wawe biragaragara Jacques yari yicaye aho Jacques nta kintu wavuga saba umuntu imbabazi ariko yampurira kandi gakwira ufite impapuro wakujijeho umwana ndazifite zishyira ku meza ara zari zihwanye n'amafaranga ibihumbi ijana noneho tuyisenge Jacques turaganira anari umwana w'umujyambere mbona nta fitina nta mutima mubi nari mfite igikuru nk'uko kwari ukugira ngo umwana nawe ahabwa agaciro sita nk'umwana urumva waramasaga imipira ku ruhande rw'imyaka mikeya uriya ari mukuru we yaba akagombye kumurebera kwa noneho Jacques ati urampa imbabazi Mayira rero turambwira ati baguha ibihumbi 30 ndamubwira fanti iwacu umushumba wakubitaga undi mwana bamuhanishaga 30 nabwo kera yego Jacques wishaka kumupfobya Jacques ni umusitari nuburyo Hazard wo muri Chelsea Deni Hazard yigeze gukorera geste akubita umwana wari amasaga imipira bamuciye amapawundi 5,000 ibyo byarabaye nkurikira na football ku bukene n'uko bwije i Burayi nikundira abari amakipe y'i Burayi none fandi tuyisenge Jacques ni umusitari we mupfobye arambwira ati rero bagusubiza amafaranga y'abujura ya mwana rwose utanga imbabazi niba nta kindi kintu nafandi niba ukwiye ku mutima ndabyemeye kuko namubwise namugoye ngo baguhe impapuro ku meza usinye ko udukope nahembwa tuzakwishyura ariko umukinnyi asubire mu kibuga dore baramuhaye nafandi ndamubwira koko ko ngana uku nasinya nta kintu mpaye naratanga amafaranga nkuje umwana nigire zide mwamuguze se ko ari umukinnyi wawe
ngo ntayo dufite noneho rero reka nzagaruke umunsi yahembwe tubirangize ati cyane imihama itariki nyirizina yarageze njyayo afandi arambwira ati ntabwo barahembwa genda nzagutumaho sisiko narindiri kuri radiyo kubona nkunda gukurikirana football urubuga rw'imikino hehe amaradiyo yose ngiye kumva ku isango aravuze ngo abanyamakuru baramubaza uburyo Jacques atazakina uwo mukino aramubwira ati twishenge Jacques azakina uwo mukino ababyeyi b'umwana twarabonanye ibyo bagombaga amafaranga bivuze twarayabahaye reka ni mpamvu natugatinze gukina ndazamuka njya ku isoko ku isoko hari ntagenda abanyamakuru wari uhagarariye ko ntibuka n'izina rye ambeli ese wa mugufasha nkabeshyuza makuru yatangajwe n'umuvugizi wa police FC avuga ko yampaye amafaranga arambwira ati reka mbwirire mze nguhaye iyi radiyo ukayivugiraho bwacya bayifunze umukinnyi nzi uburyo aba amesi niba agiye gutera amatsi wirinda kumurinda stress reka mwihorere akaza agenda nkanga kuvangira igihugu cyanjye ntibyihore noneho aho ejo bundi birangiye mbona araje numva araje ndavuga nti umwanya urahari nta mikino iri gukinwa reka noneho njyane ikirego mu bayobozi bashyashya ikirego cye kimaze imyaka itandatu uyu mubyeyi yavuze urugendo rurerure rwagiye anyuramo kugira ngo abashe kugera kuri isa abenshi bashobora kwibaza yuko Jacques Tuyisenge kuba akina muri APR FC ariyo mpamvu uyu mubyeyi yaba yarazanye iki kirego gusa uyu mubyeyi yavuze ko Jacques Tuyisenge yazaga mu Rwanda afite inshingano nyinshi afite ibikorwa byinshi agomba gukora mu gihe gitoya bitabaga bimworoheye ko iki kirego bakwicara hasi bakakiganiraho ndetse kigafatirwa n'umwanzuro uyu mubyeyi yavuze yuko Jacques Tuyisenge yazaga mu Rwanda aje mu ikipe y'igihugu cyangwa ndetse mu zindi gahunda ndetse zihuse ibi bigatuma atarabashaga kuganira nawe cyangwa kuba yazamura iki kirego bongera kurega Jacques Tuyisenge bakaganira imbona nkubone nanone mu myaka itandatu uyu mubyeyi yahamagawe n'ubuyobozi bw'ikipe ya Police FC ndetse iki kirego yashatse no kukinyuza kuri radiyo imwe ikorera mu gihugu cy'u Rwanda ariko umwe mu bayobozi bayo Jado Castar amutangariza yuko atari byiza kujya mu itangazamakuru bibaye byiza byarangira bitageze mu bantu ngo babimenye iki kirego turabonana aranyakira vurema niyo mwana mwiza nubu ndamushimira kasita ariko yangeje kuri arambwira ati rero kumubwira muzehe ibyo byabaye koko umuyobozi yakoze amakosa gutangaza ayo makuru kandi batarakwishyura amafaranga ntabwo iriya polisi rero FC ibuze amafaranga yo kukwishyura nticyane njye nyibonamo nka ekipe cyane reka njye kukwishyura izo amafaranga wishyira abayobozi ahabwo ahagaragara ubwo bashyire mu kimwa sa nataha nkigera umuhanda gatoya ikinyamakuru izuba rirashe kiba kirahamagaye urumva ni kera njyayo ubwo ibintu barabimbajije nabisobanuye nataha enda fe ubwo naje gutaha ndategereza ntajya kuri ntuza kuri ferwafa kwibutsa ngo genuza garukejo ibibazo birinda mbona ko bandiganyije ari maguye ndetse ndajya kurigira ferwafa nishaka yampashe duriya uriya nawe arambwiye ibyo nkoreye ni maguye muri iki noneho sinzi ukuntu ahantu nari ndi urazi ibisambo by'iki gihe byo gucapura telefoni ibisambo byacapuye telefoni nari mfitemo amafoto birayijyana ndayabura nongera kubaho nzajya gushakisha andi mafoto ndayabona ndavuga ariko ubuyobozi bwa De Gaulle barandenganyije
n'ubuyobozi n'uri muvugizi wa police FC nawe yarandenganyije uri kujumba Gaston ashobora kuba yaragiye bikananira na mukwishyura bapanga kuko harimo umuntu nazi mu batoza aravuga ati icyo kibazo mu kihore nawe kwashimira abamufashije bose ari nako ashimira ikipe ya APR FC yemeye ibi byose ikabifata mwishyura aya mafaranga dore yuko byagabanyije inkuru zimuha zagendaga ziva kuri iyi nkuru ndetse n'ibindi bitandukanye byagendaga bizamukiraho ikipe ya APR FC izwiho kugaragaza ubunyamwuga ndetse n'ubunyangamugayo mu bikorwa byayo ikaba yamaze kwishyura uyu mubyeyi amafaranga tutaramenya ariko umubyeyi we akaba yamaze kwishimira iki gikorwa ndetse agaragariza itangazamakuru yuko anyuzwe aka kanya nicaye muri ofisi ya APR yumvikana ko Tuyisenge Jacques ari umukinnyi wa APR ikibazo noneho sahaye yakigarutsemo yemera amakosa ibyo twasezeranye amasezerano akaba agiye kuyasozisa kora subscribe ani kuri half time amakuru ya sport n'andi wayakura usibye kuri half time.